cyangwa baje bwo nokuvuga ko yatanze kufra nta muntu wakoze umupira ubugaga kanya na urebe ndi shoko na hantu muri icaye ari kuganira kuri iyo nyingo ahantu igitego cyagiriye mu siriza mu ryo kuri screen siho kufratere yego niyo mudaritere umukinyi wagasije kuri ebaro urebye ishoro yarateye umugongo nvuga ngo urasije no gutera umugongo inyuma ye hari Dominique kandi Dominique no manitse bwa mbere avuga ku mukinyi abantu bareba highlighted Museveni na duterekere mu wacu nuno Dominique mureba ino action undi mukinyi uri imbere yuwakoze umupira nayo yari yamanitse kandi uwakoze ikosa ubashinja gukora ikosa yarayemeye samera nk'imboga zikuye we yatuje none ikintu gikomeye mu kugira abantu ibyo bintu ni Dominique n'umusubizo wo ku ruhande Max uzi ko na n'uyu munsi nta muntu ushaka kuvuga ngo ni ya ukarabye cyangwa nti ya ukarabye umuntu wari muri tribune nawe ngo nta muntu ubireba nta muntu n'umucaka ubireba nuwe bari bamuteye umugongo hari ukuntu ureba ka ngurugero niba umukinyi yagize gutya amaboko kandi bari ibiri hejuru bishobora gusobanura ko niba Boris ikomeza gutya ntigiye gutya cyangwa igiye gutya kimwe hagati y'uwo kwimuso no kwiburyo nkuri uko nabibonye kwa amortiser baro amortisuma cyangwa se kwigabanyiriza umuvuduko kuko baro yari bari genda that's why decision nkiri ni kwiri kuko abantu babitandukanye na n'ahantu Fosti bateye baro we agafunga kaboko ntakanyeganyeze muze kura muri highlights z'ibitego hari ahantu gasogi bateye ishoti Foste amanu arika arika kaboko agafashe katabuja abatagira abantu bazi kugiteranya ngo ni ikosa ngo nitushe kuko hari baro kugukora batereke mu bace gatabantu bari iyo action turi kuvuga kabisa so rero ni ibyo kuri Gasogi United mpamvu twari tubikomoje no kugira ngo nyaboneka mukumire nimukomeza kubyoroshya cyane umunsi hari ikipe izaba igiye kumanuka birabakora bakamanuka muri stade uko muzi ukuntu aba yashyushye muri VVIP aramutse amanutse muri stade bareba igitego cya mbere cya Gasogi umukinnyi wa Gasogi yateye umupira Faustin afunga kaboko urubyumva afunga kaboko ntiyanyeganyega baro imukubita ku kaboko iragaruka igarutse isanga umukinnyi wa Gasogi nibwo Marite yasaza aza kuyikuraho ayita ipasa Mustafa ziratuje ziratandukanye naho umupira wa gukoza pano we kuko nese kuko guhinnye ni gutuvuga ngo ni kuri muri muvoma oya iyo yarakufasha ragwisha gutyo nyine uwo nta kibazo yego ariko kuko kuwahinnye iyo guhinnye bara ya kugeze ku mubiri nije wakozejeje wakoze nyine wakinnye uze kuri cyo iyo action itandukanye n'ingi ndubona rwose hano kuri YouTube channel ndabona harimo igitego cya Foste yakubise bagarura action y'igitego cya mbere cya Gasogi cya Mustafa ubwo bakigarura mu 7 gatoya tukirebe abantu banarebe iyo action barebe uburyo arabamva ngo Foste ngo hari yango bagomba guhita batera penalty we ntiyigeza buja baro yaraje mu kubita irakomeza ariko iya buja gato ayihunga uzimamvu niba umupira ukubise ku kuboko kuri kwitako niba ari kuva no kuboko umupira ukubita itako uvuze ngo nta cyo kuboko kwari gusayidira still dore igitego cyambere ngicyo Mustafa Francis na Konsengiyumva igitego cyiza cyane kizishaka kuzaba igitego cya sezo shobora kuzaba igitego cya sezo pe buru rwego nago reba igitego cya kabiri ngicyo ariko kibonke nawe rwose hano nisimu defanseri turatsinze cyo ndebera turatsinze cyo hari agomba guhita yantisipa kamusanga usuka yabujije umuzamu gusohoka arangije nyagiye n'ikintu aranamukingiriza Sengiyumva Mustafa Dimitri Payet ariko mbona umuntu yita izina basa ibitego ni bya Dimitri Payet na muzehe aze gukavinga kabisa muzehe Philippe Coutinho wenda abantu bazi gutsinda ibitego yari Frank Ribery Philippe Coutinho yego Dimitri Payet nibo bantu batsinda ibitego nyine ku buryo gardien barabakeka ko nane yikurikira turatsinze John yarakerereho hano cyane mu kuri yagomba guhita yantisipa yagomba guhita za so reka rero iby'iyo match tubiveho twigire kuri gahunda ya Kwizera Pierrot nabonye muri iminsi abafana ba Rayon Sport ndetse n'abafite ubwatsi muri Rayon bavuga batereka twishyure Arthur kugira ngo babone uburyo bagura batereke mu highlights za Kwizera Pierrot Mansan nabonye n'uwitwa Suarez wa munya Brazil akiki umwana waravuga ati very soon abariyo murambona i Kigali hanyuma kujyanye na Kwizera Pierrot ho antabihagaze bite ko batigaragaza kuri Kwizera Pierrot Mansari iyi match ne ya nyuma y'ubukino muri AS Kigali nakuce mu ijambo yego hari abakinnyi bari muri senya bita field of play okay kaka field of play ari umuntu umuvandimwe na Regilias yego
yarimo nyinera tukunganira tubwira ngo ikibuga iburayi kuko ubona ibibuga bibi abafana babagera hasi kurenga ziriya screen publicitaire kuzirenga ni ikosa rikomeye cyane niyo waza ukarenga niyo wayikoraho uzarebe ni umukinnyi yagiye kuguha jezi arayigusangije niya celebrity nawe akaza agashyira hinda abera byageze kumufana dadeje that's why wibaza wa mugano umuntu azagute ayisimbutse field of play rwose kuko tudafite ibintu bikaze field of play uzanarebe na badge is badge of course je ico niteze niteze igihe hano ferwa ferwa zero kubitaranya niba dafata ibi ihano nanye ndete menya ko uyu mupira uri munsi ya animat uri munsi ya materie oya materialisme yivuga ngo ntago turi munsi ya materialisme turi materialisme iri clair iri force iri turi proud yayo uzarebe no kuri badge z'ikino muzamahanga babanditseho aho tugomba kurenga naba kwari cye gatatu handitseho gatatu nyine ubuze ko ari media kane bakavuga ati ntugomba kurenga hanga urumva ngo badge yawe nigomba nyine kurenga abantu naba bambaye freedom of play cyane cyane nk'abana baba borboy aba sifuzi urumva ngo yitambaye umubare ugendanye n'ahantu bavuze icyo gihe yuha kandi agiye ari n'umuntu uvuze ngo kende sagere bimpande zombi zari gutuma tiruka ati ibi byagakwiye kuvuga polisi kuri penalty yakorewe Savio mu minota 20 nibyo Savio ari penalty yakorewe yasifuye umupira uturutse kuri opponent bahaye Dominique adversaire de Savio polisi wigeze ubona ari umuyobozi wa polisi waguruka se wigeze ubona ari umuyobozi wa polisi waguruka mukude ahubwo ikibazo avuga ngo ikibazo cyabaye iki ku defend ibitego bibiri gasogikoreye kwamba kitarakorwaho n'indi kipe muri championnat